ntago nize nk'ubwango uzamo amafoto uri muri doshe ntakubwiye ngo ugiye ubaye ugiye uri mu rugo uba ugiye koga ushobora kumva ifoto ntago ariko nakubwiye ngo uzayeme wamba ubusa kabiri mba numva ibintu byo gukizwa kwawe ushyiramo no gukabya birenze hagati y'abantu bafiyasanya ntago imari ibonekera muri ako kavuyo kabo cyangwa umunezero wabo kiri kubigize rusange ukabikorera abantu benshi nibwo winuka nk'injazwa ariko ndumva aho ngaho ibintu bye birimo amategeko akomeye cyane aho ngo nta cyaha kiba kirimo ugaragarije umukunzi ibintu byawe uzamukorera igihe cyose akabimenyera ntago nzi ko ngo ubukoze icyaha rero niyo mpamvu kenshi ukunda kubona tugiye guhera muri mudi yo kugira ngo tuganire duhuze nkumva utangiye kubyisenyera ubwawe ukazana by'ibikabyo bikabije mu bintu bitakwiriye n'ibyo tugenda dupfa buri munsi ntabwo imana izakubuza kugaragaza amarangamutima y'urukundo uzaha umugabo wawe ntabwo imana izambuza kugaragaza mudi y'urukundo nzakunda nk'umugore wanjye urabyumva nimba rero bivuga ngo gusambana n'icyaha gikorerwa mu mirimo ndane wigiranye icyaha cyo gikorerwa mu mirimo ndane ugiye n'ifoto uzama cyangwa na videwo uzama yaranambwiye ati Imana yarabivuze ati ni wowe ntabwo ugira vuba uzurinda amavuta yanjye ariko ibigaragara yabivugaga ku munwa kuko icyo yashakaga nayo mafaranga gishakiraga amafaranga ni amafaranga ntago rwose nawe ubirebye ntabihari icyo yashakaga ni amafaranga ahubwo nuko yasanze wenda mfite dukeya natwe yaratujyanye yego nta kindi ayiwe gusa ubuzima ndimo buragoye bumva ni bwa buzima ureba warakoze ugasanga ni ikibazo uwakagombye kugufasha akaba ari we ukurira ibyawe akoresheje ijambo ry'Imana yego kandi wamurebye urumva mukurikiraga nk'umukozi w'Imana namukurikiraga nk'umukozi w'Imana ariko ubu ngubu navuga ko ari umukozi wa shitani abandi ati rero mu buryo bugaragara Dawudi niyishyure Jose amafaranga ye Jose yigendere akomeze ubuzima bwe ati njyewe ntago nzayamuha azajye kundega aho ashaka njyewe ndi kumwe n'abakomeye kandi amaboko atarishya ntaramukanye urumva no kuri ribu byagezeyo ndategereje ntago ndamenya uko bimeze Zaburi nshya Yes, bakunze bazamara icyo twongeye kubasuza mu izina rya Yesu Kristo turifuriza amahoro y'Imana ngo abane namwe mugubwe neza aho muri hose ni plaisir ntaganzwa ubaramutsa hanyuma imbere yanyu murahabona umubyeyi cyangwa se umukobwa sindamenya uwo ari we neza ariko turi buganire uraho mikrofoni urayimfatira gutyo eh gutyo yego urakomeye ndakomeye buhoro ndabona usa neza ariko nubwo ukomeye gahora ariko urasa neza nukubera Yesu meze neza se ntagari neza nk'uko nakabaye ndi yego reka rero nkwemerere utwibwire utubwire amazina yawe yombi utubwire aha hantu uri hanyuma tuzufata umwanya tuganire amazina yanjye nitwa Mukamugema Joseline ndi umukristo ushima Imana Imana yangiriye ubuntu impagakiza ndashimira Imana yego witwa Joseline yego nkaba ndi umufiyemeri mfite umwana umwe witwa Joseline yego Joseri uraho ndaho ariko urababaye ufite agahinda no kuri ndabibona mu maso reka dusenge Imana kugira Imana ize kubana natwe Mana ndagushimiye cyane yuko wemeye ko uyu munsi mbane kumwe na Joseline Yesu Kristo duciye bugufi turi imbere y'amaso yawe ndakwinginga mu izina rya Yesu Kristo kugira ngo utubare gukiranirwa kwacu kose reka iki kiganiro tugiye kugira kibe icy'umumaro kandi abantu badukurikiye bakuri isomo rikomeye cyane muri kino kiganiro uzubane natwe uturengere rwose ubushake bw'umwana w'umuntu buburizwemo ubushake bw'imana yabwo buba mu izina rya Yesu amen Joseri tuganira umwe wambwiye ko umaze iminsi mike inaha mu Rwanda yego
none nagira ngo nkubaze microphone usa nkuyegereza yego nkubaze ubundi Joseline avuka he uvuka mu karere mvuka mu karere ka Muhanga yego iwacu ni muri Ndiza ndumva ntuye iwacu ni ikibango ikibango yego mu karere ka Muhanga murenge ni Gitega umudugudu n'uwankondo yego yego utubwiye kuri umufiye mere umwana wabyaye afite imyaka ingahe ubu nabwo aragiririndwi nagaragira imyaka 7 byakugendekeye gute kugira ngo ubyare Joseline watubwiye kuri umukristo navuga ko nta utagwa mu cyaha nakoraga akazi ko mu rugo nabaga hari iremera iremera ndarambagizwa nk'abandi bose nk'uko barambagizwa nkundana n'umuhungu ntabwo nagize amahirwe yo kubana nawe naguye mu cyaha cy'ubusambanyi yego yego mwasambanye mukundana twarakundanaga yari naguye n'ikizere cy'uko muzaba nabwo twarabiteganyaga ko tuzabana birangira wankwebye yagukwebye kimara kumenya ko aguteye inda yarabizi ko nyifite n'ubundi hacamo igihe gito ya muri cya gihe twari duseranye ko tuzabana n'itariki twarayipanze hahita haza undi yego yego undi mukobwa ahita mushaka abizi neza ko wasabye yego waje kubyitwara mu gute abusigenda mwakundanaga byaje kurangira gute byaje kurangira akazi nkavuyeho ndatahangi wacu kuko nago wakora icyaha cyo gusamba nango ugire n'icyaha cyo gukuramo inda naratashye ngi wacu indira kura umwana aravuka ndumva ari wa 2016 ko yavutse ari mu kwa 12 ku 9 yego yego umuntu akwitegereje abantu kiri mutoya ubwo mubyo afite imyaka ingahe afite 37 ufite 37 bivuze ngo mubyo afite mu myaka 2028 gutyo yego akazoro ufite kaba karapfuye ugiye mu rugo ababyeyi babyakiriye gute nago babyakiriye neza bivuze ngo ubuzima bwacyo kubwo rugezeyo cyangwa nubwo nyine bitabanishije ariko bakwakiriye nyine nk'ibyo banyakiriye nk'umwana ntago umwana yahemuka ngo umujugunye kuko na wa mwana w'ikirara yagarutse mu rugo yego yego urera umwana rero uramurera akazura kihorera kikigari kumeza gushakishiriza mu rugo naramureze umwana ageze umwaka na mezi 3 umwana ndamusiga mita umuntu ahita ndangira akazi muri Kenya akazi ndagenda ndagakora ndumva nari maze yo nk'imyaka 5 na mezi 4 yego wakora akazi kuraga kazi ko mu rugo ko mu rugo yego ntekereza ko mu Rwanda no muri Kenya bitandukanye akazi ko mu rugo biba bitandukanye nibyo cyangwa byose ni kimwe byose ni akazi ariko ho urebye biratandukanye kuko nago naguvunika naguvunika amafaranga babahemba yo aba ugenje nayo Kigali bemeze gute urebye byose ni kimwe yego baguhembaga ngahe buriya ntago nakubwira we nta buse ntago nakubwira ngo ibyo wenda reka tubyihorere yego hanyuma ukoze iyo akazi hari muri Kenya hagana hehe narindi hariya muri Kenya kahawese kahawese yego imyaka 5 wari uhamaze birumvikana wari umaze kuba umuturage waho rwose ku buryo ntekereza ko n'icyongereza cyari gitangiye kuza n'igiswahili yego bikeye ukoreraga abanyakenya oya n'abanyarwanda ukoraga abanyarwanda babagayo yego nuva ngo ukimara kujyayo aho wahingukiye ni naho wamaze imyaka 5 yose yego aho warabaye umwana mu rugo ikiganiro cyacu cyane cyane kirekeranye n'ibyakubaye kugira ngo uyu munsi none uri hano mu Rwanda abantu benshi mu minsi yashize twakoze inkuru y'umubyeyi witwa Rusi washakanye n'umugabo nyuma y'igihe gito cyane bakahita batandukana abantu bamwe na bamwe
barababara cyane ndetse no muri komentari kuri cyusanga abantu benshi baragize ibikomere cyane kubitwa abakozi b'Imana ariko batukisha izina ry'Imana ariko noneho ku bantu badukurikiye bamwe na bamwe bavuze bati iyi nkuru iratubabaje ariko kandi nanone yari kuriye kumenywa n'abantu usibye ko n'abavuga bati iyi nkuru ntabwo wenda twari kuyikora ariko uwo batandukanye ariwe bita umuhanuzi Dawidi yaramaze igihe kinini cyane akora inkuru zigaragaza ko umugore ariwe wamuhemukiye ndetse ari nawe wamutaye kugeza ari naho yakoze inkuru avuga ko umugore yajyaga namukubita ibintu bigakomera cyane tugira amatsiko rero kumenya uyu mugore mbese yitwa Rusi mbese ibyo koko bamuvuga nibyo tujya kumusura turaganira dusanga umugore rwose ibyo bamvuze byose ntabwo ari ukuri ni ibinyoma byambaye ubusa ahubwo dusanga ari mu buzima bubabaje buteye agahinda tumaze gukora iyo nkuru rero abantu benshi babonye uruhande rukomeye cyane ariko harimo n'amasomo atandukanye nyuma y'icyo gihe rero ni nabwo navuganye nawe urambwira uti hari ibyo nifuza kubaganirira yego navuze nti reka tuganire kuko numvishije bifitanye isano n'urugo rugo cyangwa se n'umuryango wa Dawidi ndetse na Rusi yego wambwiye ngo warumaze imyaka 5 muri Kenya yego uba muri Kenya amakuru y'u Rwanda wayamenya gute twajyaga kuri televiziyo tukabireba kenshi twakundaga kuba tubireba muri televiziyo amacano yose yego uva ngo iyo famiye yose mwajyaga mwicara yego turaba n'abakristo yego yego mukareba na za YouTube yose cyane cyane zaburi nshya niyo twahingukiraga abo bantu zo kubampera intashyo rwose bazakire nabo bari bumbone bari buze kukubona yego hanyuma ko nagiye nkorana ibiganiro byinshi cyane n'umugabo witwa Dawidi wajya kumubona nawe hari ibintu twagiye yego najyaga mubona nanamumenye muri mu rutare ndumva njye narigeze no kukuvugisha ndi muri Kenya ndakubwira nti rero nange uwo muhanuzi wo mu rutare kubwo umurimo w'Imana nzaguha 5,000 by'amanyarwanda ninze ese ni wowe yego yewe data we ndabyibuka umpamagara wari wakozwe ku mutima n'ubuzima yarabayemo yego n'ikiganiro yaraduhaye yego uzi ko wamurikiye kuva kera nabakurikiye kuva kera cyane nari nyiri umusore icyo gihe yego ntaranaganya rwose gushaka yego nuti niho wamumenye rero niho namumenye mu bukwe buraba ubukwe bumaze kuba haciye haca nk'igihe kinini icyo gihe bujya kumuvugisha ko twa twarakizeho nimero ze oya nari ntaranamuvugisha na rimwe yego nta na nimero yo nagiraga yego ubwo bibaho nka kwa kundi nyine mujya gusura ababyeyi mwashyingiye ko babyaye ariko nza kukubona ujya kubasura haci iminsi bashakanye bakoze ubukwe yego kwa kundi umuntu tubashyingira tukaza tubasura yego haca igihe ndavuga nari ko Brazil katagiye gusura kwa nani kwa Dawidi byagenze gute ko ntabibona ngiye kubona mbona Dawidi ku kiganiro ngo yatandukanye na Rusi numva ndumiwe kuko naramwandikiye nti egoko ntingiye numvishe nguye mwandikiye urumva nahise mbibona sinari nzi naho bakanda ngo ushake nimero y'umuntu nibizashaka kuba kugira ngo bigaragare nubwo mfite iyo telefone nta bintu byinshi nzi wamwandikiye kuri WhatsApp cyangwa kuri WhatsApp byose biriho ni kwa kundi ujya ku kiganiro ugakanda hariya hasi niho nabonye nimero ntabyo nari nzi wagira ngo ni Imana yambwiye ati kanda aho munsi wenda ubwo nibyari bizashaka kuba nkandaho nimero yihitiza mpita namuhama mwandikira arambwira ati oya wikwandika gutya ahubwo koresha voice ku bantu batabizi Dawidi rero ngo gusoma arabigeragezamo gake ariko kwandika biramugora akoresha ama voice cyane nandi yanyandikiraga akoreshaga ama voice nitamwandikira ako kanya nta minota yashize yahise amamagara kuri video call yego turavugana tumaze kuvugana ati rero banyirukanye mu nzu yego banyirukanye mu nzu
none wowe kora umurimo w'Imana aya mafaranga ave mu biganza byawe ubundi Imana isohoze ibyo yavuganye nawe yese abikubwira se directement ukarabanza no kuganira eh kurumva nk'umukozi w'Imana abakozi b'Imana turabuba yego amafaranga nahise mbwira mama ni mama ntari ku mukozi w'Imana yampamagaye mama mu Rwanda yego oya mama ho twabanaga hari ni none ndashaka ko mama franga nka nkishyurira umukozi w'Imana inzu ti Jose urabyizeye urabona utagiye guhura n'abatubuze nti mama nti rwose yamenya muhe yego ama franga yari yampa 600 by'amanyakenya amafaranga araza ni amanyarwanda ngahe 52 iyo yamugeze yamugezeho ndaje turavugana shasho ndaje turavugana ningira mu rugo na ese njya kubikemura ariko ndaje na nabonye 50,552 nibyo byangezeho ubu mese njya kuyishyura kuko nibyo ndaramireye nabi ubu nsaguye 500,000 byonyine by'amanyarwanda nari ndimo mvuga ngo ndebe kuko nari maze n'imesa gaze yanjye yarashize ubwo nsigaranye 5 ngo ndebe wenda ko nagura gaze ngura gaze ya 12 nyine afite ryacu pa rya 15 ubwo naburaga 10,000 n'ubundi ngo mete ngura na gaze bita birangira njye nawe ndanteka icyayi ariko yo ndaye nyeshye umva nahise nyayabonye mita njya nyabugogo kuyashyira kuri kode kuko ntabwo byemera umwishyura mu ntoki ubwo rero Imana iguha umugisha kumvira umwuka wera ni ukuri kumfasha kongeza umwana w'umuntu umwana w'umuntu ntabwo agira kwihangana ndagushimiye wumve ko mushimiye cyane Imana iguha umugisha kandi Imana yarambwiye ngo izamu umuntu uzajya unyumva utazifuza ko nzajya mbabara rero shere mbabarira ni ujye nyumva unyumve nanjye nzajya nkumva uko bikwiriye kandi niteguye kutazakorotesha abagore bose rero reka nsigare mpangaye n'ikibazo kugira ngo ndebe ko nabona wenda ndebe ko hari undi mana yakoresha ka 10,000 nkagura iyo gaze ubundi byibuze ubwo nzira bahishyuye njye njya mwivuga butumwa nze nteka nk'icyayi ntayo nk'umukate ubundi niryame nibyo kuko nari mvuga wenda byuza naza arenze senkane nari gusagura aho ayo ngo wenda 15 nkweta ngura gaze ariko ndagushime ni ukoze nuko Imana ikwe mu ijoro izakwibuke ndiho ntatanariho izakwibuke umva umugisha Imana itanga ntijya yongera kumva abantu ubundi ngo tugiye kuyaducata ntukunde umva ku buryo uzambwira ati Dawidi ndashaka gukora buri kintu cyose nkagusagarinda kose wahuye na kumwe wahuye nawo nkawugukiza ubundi ukumva ko ari njye Imana yateguye ko nzagushimisha urakoze ndi kuva Nyabugogo mvuye kuyishyura nanze no gutegana moto ngo ngera ibyo 5,000 ntabikoraho ngo ndebe wenda ko Imana yakoresha umuntu wenda kandi 10,000 nkahita ngurira gaz ubundi nkasenga numva afite mbese ibintu byose birangiye urakoze ndagukunda ndaje turasubira ningera mu rugo ariko ujye umbwira we kuko mba ndi ku murongo nzajya nkusiga hari igihe ubona mba ari ku murongo ariko ntari kuyikoresha kuko ntabwo njye mfunga data kugira ngo umuntu wese ushatse ambone wowe uzajya uvuga nzankusubiza ninjya njyaho buretse gatoya nkubaze aho ngaho kugira ngo abantu basobanukirwe icyo gihe ko wamwandikiye umwandikiye umubaza uti ndumva nguye bitewe n'inkuru wari ukurikiye zigaragaza ko Dawidi yahise atandukana n'umugore we umwandikiye ari byo bintu ushaka kumubaza yagize wenda akata kwaka amafaranga kuko inzu ye kuko wenda yabuze amafaranga y'ubukode ni gute ibyo bintu wese ubica hejuru wihangane mbikubaze gutyo ni gute ibintu wese ubica hejuru by'uko yatandukanye n'umugore we ibyo bintu ukabyirengagiza mukagira ku rwego muhita muba inshuti kandi waramukukiye kuriza muri cyakurikiye ibiganiro byose twagiye dukora wakurikiye ukuntu yashyingiwe wakurikiye ukuntu twabasuye byose n'indahiro yagiye arahira mu nzu y'Imana n'uburyo y'imbere yazabona icyo akavuga ati nzagukunda ibihe byose ni gute ibintu byose wabyirengagije ukahita wemera kwinjira mu rukundo na Dawidi urumva ayo maze kohereza ayo mafaranga nubundi
urumva hisa mbira byose ti rusi twaratandukanye nago tukiri kumwe tariko wazaza ukazamara iki umubabara nimba narababaye nkakunda n'umugore ndashobye komezo kyazo aze numva nkeneye kaba nkubwire byo nkunda ntange jo nzamenye byo kunda nje mbikora ntanumva zayo ngo ibintu byo ngo twaba ngo tuguye ngo dukoragaje amaranga mu fiasaye niho urugo rubera kuramakuru rwibonekera muri fiasaye umwuzuro no kumvira bibonekera muri fiasaye nibyo bituma nibindi bintu byose bikorwa mu rukundo ni none se ko watandukanye n'umugore kandi ukabutarakora divorce tuzakora ubukwe gute urumva ko ngiyewe numvaga nshaka kwambara iriya mpeta yakubwiye ko mwafuye iki se yambwiye yuko umugore ariwe wamubereye mubi mbese ngo yamutotezaga gute se nge ntago mbizi we ni kanivugira urumva nk'umuntu wagusabye ko muhita mukundana uko biri kose kumubaje amakuru yimbitse kugira ngo ubeshuke yarambwiye ati ntago umugore wanjye yarashobotse ni mubi aha ntireka tubitegereze tuzareba umubi uwariwe ngo akaba yaramutotezaga gute ntago mbese ibintu by'amasuku ibintu nk'ibyo ni byinshi ndumva yaragiye nabivuga ngo yandajya ngo bitubwireho neza kubera yuko ahantu turi kwerekeza cyangwa se intego y'ikiganiro no kugira ngo abantu bamenye neza karengane kawe nk'uko bivuga ariko nanone dushingire ku bintu byatumye umwemera kuba narahise mwemera urumva umuntu arakubwiye ati ngewe nta kibazo gihari divorce nta kibazo gihari muri leta ndingarago umugambi w'Imana cyambere cyurasharira kuba ko ari Mariya yavuze kandi ishaka gusohoza amasezerano ya Mukandasenga ndetse ikayasohoza iciye kuri nge ntago nagomba kuvanga ngewe ngo kongo Imana yambwiye ngo umugore ngo azahinduka azaye mutima nk'uwafashe iti ngo nkure mwakanje karenge nge bundi nagiye kuri we mu buryo bwo kugira ngo mfashe Imana akazi Imana irambwira ngo wakomerekeye niho nzongera nkakomorera navuye mbwiye ngo ubu nibwo wajya washaka kubera iki warakoze kumekereza mukanda ise nibwo ugiye gushaka irambwira ngo agiye kuba nk'imbwa ku gasozi urumva kubera ko burareka nkubwira umuvumo imana umuvumo w'imana urakaza urabyumva ndaza n'ubu nabugingo n'ubu nje yarambwiye ngo ntuzongera gutabarwa n'umunsi n'umwe n'ubu ubwo yageze mu basigaye bangira mu bapfumu umuryango wabo niyo mpamvu nakubwiye ngo njyewe ntabwo nkeneye abantu ahubwo nkeneye umuntu uvuye mu bantu njyewe nkeneye umuntu utumwe n'Imana woherejwe n'Imana mbega mukanda isenga mbega mukanda isenga ayo naravuze ngo nkeneye umugore w'umudesipora abantu babivugaho byinshi cyane ariko njyereka nkubwiye nimba ukeneye umugore niyo zaba atari umudesipora wowe ukeneye umugore ureka nkore ukuntu Imana igira neza n'ubu ngubu nibwo bwa mbere nabivuze njye ibintu Imana yankoreye amahirwe nageze nta n'undi mugabo wayagira njye ubu tuvugana ubu nubwo najya kwaka icyangombwa cy'ingaragu bakimwe kandi narasezeranye Imana irambwira ngo ibyo ni njye wabikoze kandi nta n'uteze kubivuguruza n'ubu uzambwire tujyane ku irembo nse ntabwo mwasezeranye muvanga mutungo murenge Imana yarambwiye ngo ubukwe bwa kamera y'ijoro ntigeze bufata nari nzi ko ibintu bitazaramba sinjya myemeza muri kalendani yanjye ikimana yakubwiye cyane ikimenyeso nk'uwayo nge uzambwiye ngo nari nagicyangwa cy'ubugaragu rero ko batakimba bakiguha n'ubu bugingo nabuye n'umwana we ntago yanditse namuvuye nuko amanga gatandise barambwira ngo niwigeze ukora ubukwe niwigeze usezerana kireka niwe mena umwe akamwiyandikaho niko bakubwiye cyane ibyo ni ibintu bihare Imana irambwira ngo nabikoze kuko namunaga ko zabara ukiri muto ya kane nzakomera bikomere nzaguha kongera gushaka reka tubanze duhere ku kintu cyatumye batandukana ibyo yakwibwiriye ni ibiki ku buryo uvuga uti ko biri kose ibintu birumvikana yarambwiye ati ngewe rusi tukibana sinigeze ngira amahoro mu rugo ntago yatekaga byinshi by'ibikoza soni ndumva ntago yamuvuze byiza ababyumvishije ntago uteka muri make nta masuku nta kwita ku mugabo ibyo byose kwita ku mugabo ni mu cyumba ibyo byose byaravuzwe mubwira nti rero reka turebe tuzabigerageze turebe tuzareba uzaba mwiza niba uwa mbere yarakubereye mubi reka nanjye tuzarebe ko naba mubi
mbere yuko mwemera ha kuri gahunda yo kuba mwakubakana urugo icyo gihe ko waruzi ukuntu byose ibintu byose byagenze ko twabimije kuri Zaburi nshya wigeze umubaza kubyerekeranye no gusezerana inzu mu nzu y'Imana no mu rusengero byose nari narabibonye wabitubwiyeho neza utabitarutse ko ari byo byiza mu nzu y'Imana nari narabibonye wakavuga ko nta kibazo gihari azasezerana mu murenge no mwitorero gute ariko nange ngashidikanya umuntu wakoze ubukwe akaba atarakoze divorce ubundi ibi bintu bizagenda gute ubwo mu kwezi kwa gatandatu ti rwose vayo aba yarambiye ati vayo tukora ubukwe rwose n'abagore barandambiye rwose banguka uretse gatoya urimo uraduha inkuru iyumvikana ariko uri kwihuta cyane ku buryo abantu badukurikiye hari ibintu batarimo bumva harimo ibintu batarimo bumva wowe akubwiye wenda ibyatumye batandukana wenda harimo ibyo wanze kuvuga wenda biteye isoni ashobora kuba yarakubwiye ariko mu byo twe twumvishije wenda ajya avugira kuri kamera harimo kuba umudamu we ngo ataragiraga isuku no kuba bataryamanaga n'ibindi bindi bigiye bitandukanye ariko noneho nkawe nk'umuntu wumvaga wifuza kwambara impeta ko yakoranye ubukwe na Rusi bakabakora mu rusengero rwa DPR yego bakajya no mu rukiko bagasezerane ibyo bintu wabimubajijeho yego leta ntago yemera gusezeranya kabiri ya gatatu nta divorce iraba na DPR nayo nuko w'ikintu yansindishaga yambwiraga ko muri leta banagiyemo basanga ari ingaragu gute ngo n'igipapuro cy'imesa kari ingaragu bakimuha nta kibazo gihari divorce nta kibazo ndamubwataga uruko imbwa ubwo karaheye oya niko namubwiye amaye ndamubwaga ati ngo nikubise muke babayirenza uruko gukora ikiganiro bwa mbere ukagikora na Ezekiel hari amagambo ngo Prezile yamubwiye ibiki nibyo binatari ibihuha yaramubwiye yaramuhamagaye mu binatara namenya atafite namakuru neza aramuhamagara amubwira ngo Ezekiel aramusuhuza aramubwira ngo mbese ngo kuki ngo wakoresha igano ngo kirakigamo ngo cyarasenye urugo ngo ninde ngo niki cyabe gute yataye umugore undi aramubwira ati se kuba umuntu yaratandukanye n'umugore bivuze ko tutamukoresha ikiganiro ese yararimo avuga impamvu z'ibyatumye urugo rwe rusenyuka kuko kabiri hari ugusenyerwa urugo hari no kurusenyesherezwa iyo umuntu yasenye urugo abe warusenye barayizemo uruhara ariko umuntu warusenyesherezwe abafite amahirwe ijana ku ijana rwo kuzubakirwa cyangwa kugarukaho n'Imana urugo rwawe wararusenyesherejwe urugo rwanjye ntago narusenye ahubwo njyewe nararusenyesherejwe ntago njye nige none se njyewe ntigeze umugore agaragara avuga ko yabuze ibiryo mu nzu nabayemo zigiye zitandukanye inzibyo imba bitanu yabagamo buri kintu cyose arakibonaga ntigeza ko mwavuganye se giza kubwira ko yabuze ibyo kurya yakubwiye ko yabuze ibyo kwambara ikintu cyamukuye mu rugo ni umurengwe yigiye no kuba aravusana wenda abadayimoni yaravukiye muri karandi tuma tubaga aravuga ati ngiye nari buri umwana naribuye n'umugabo mu myaka 35 nari nifitiye ngiye mugiye amaze kubona umwana n'umugabo naramubonye nta zindi ziteze z'urugo nyumva nshaka kwiteza azashaka undi yumva akeneye gushaka none se umuntu aje ukamushaka kuba akakubana intumbi butaramara kabiri wajya kubana n'intumbi ufite imbaraga zo kubana n'intumbi wowe se ntabwo byakunda bivuze ngo divorce si ngombwa kuko none se kubera iki se yabikubwiraga gutyo kandi twese tubizi ko yagiye mu rukiko uko yambwiraga urumva nahise nseze mu kwa gatandatu urumva namaze nk'amezi nk'abiri nitegura oya buretse kurenga aho ngaho ndacyakubaza kukubwira gutyo yuko muri leta bigaragara ko ari ingaragu niki cyabikwemeje ngo ubyemere ni bya bindi bizaba ku muntu ntabwo wagize ubwenge bwo gutekereza ko kubeshya ntabwo nashishoje cyangwa n'ubu ngubu ni kubitekereza ko ari ingaragu ntabwo ariko mbitekereza kuko numvaga natekerezaga ko ari umugabo ubyaye kandi wakoze n'ubukwe mu buryo bugaragara ibyo bintu birenze amaso urabyemera ibyo nanavuga ngo
ni ibyo ibi birimo kuba ni ibintu byanciye mu maso wari warabibonye njyamye ngewe ubwanjye wenda na mama muri cyanya nziko kunda no kukuvugisha narabyutse ngewe mbwira mama nti rero mbonye nciye kuri zaburi nshya nkimenya ngiye gukora ubukwe urumva twari twarabipanze ntarimenye ubukwe bwanjye buzaca kuri kamera kuri zaburi nshya kuko nagiye kubona mbona kumuryama ngiye kubona mbona haje amagambo kuri tablo mbona nimero zanyu mbona hajeho na zaburi nshya ariko mbere yuko mbibona telefone yanjye yari yazimye ndavuga niko telefone yanjye zimye nakora iki mbwira imana nti noneho mpa nimero zazangirira umumaro yego hahita haza izo nimero zanyu hahita hazaho n'ibindi ntavugiye ahangaha wenda nazakubwira nyuma haza izo nimero zanyu ndavuga nti uko biri kose ngiye gukora ubukwe nabonaga kamera ishinzi iwacu mu rugo neza hano narubatse ikiraro cy'ingurube kandi nkabona ni wowe yego hanyuma rero wari umwa ADPR icyo gihe n'uyu munsi uri umwa ADPR yego kuzi ko ADPR itagisezeranya abantu bakoze divorce wowe wumvaga nubana na David koko bikunze muzasezeranira hehe icyo nicyo ntatekereje kujya utagitekereje se cyo ntago nagitekereje urukundo rwakubanye rwinshi ubundi yo wageze mu bintu nka biriya by'urukundo uba wabaye impumyi nago impumyi yagenda utayiranda se gusa twate tubyemeza gutyo ubwo wenda sinzi uko wenda abantu bari bubifate ariko nuko byagenze hanyuma rero uburamwemeye batubirakunze umwemeye hashize igihe kingana gute mukundanye urumva twamenyanye mu kwa gatanu urumva buri munsi umuntu muravugana buri saa buri sagonda kenshi twavuganye kenshi yego ariko si icyo gihe nta wundi muntu mwakundanaga wari ufite ntawe nari mfite ntawe kuko numvaga ko nategereje imana kandi igomba kunkorera ubukwe numvaga nzambara impeta yego ubwo ku kazi ndumva narasezeye nko mu kwa karindwi urumva namaze nk'amezi abiri nitegura kugira ngo nzaze yego igihe kiragera n'ubundi nditegura ngura ibintu byose nk'umuntu ugiye gushyingirwa Jose mu kwa munani ku itariki umunani yego nahagurutse muri Kenya usezera mami ndumva nari narasezeye kuko yampaye ibintu byose bishoboka ariko se mama na dadi wari warababwiye ibyo ujemo mama we yari abizi yego ariko papa twari twarabimuhishe tuvuga ngo yego tubanze tuzarebe uko bizagenda mama wawe se we ko nawe inkuru za David na Rusi yari yarazikurikiranye zose azizi arabizi nawe yashi nawe yarabyeme ibyo bintu waramubwirabye mama yarambwiraga ati mwana wanjye ibi bintu uzabyitondere yego ikizaba ku muntu rero kugira ngo nabihishe mu itorero bigaragare byagombaga kuncamo yego bigasohorera he kwa David abara kwemerera urapakiwe yego ndaza rwose turanahura haranya bugogo David yego none se ibyo bintu nibaze kumwoka wera yagusanzaga kubwira ngo mpamagara kagohata ubundi urashaka irindi jwi rihe nimeze gute mu bahantu ushaka gusengesha nubwo no kumira nkuru gupfumaguza kugira ngo bigende gute nimba ijwi jwi ryaragusanze rikakubuza amahoro ukampamagara nyuma yuko tuvuganye agakorwa n'ibindi bimenyetso bigaragaza yuko uyu muntu uhamagaye ukagira n'ibindi bintu ukora bindi ubundi ugushaka iki kindi ubundi ko ari byo nkubwira ariko numva ukuri ndi kukubwira ni irihe jwi rindi ukeneye rirenze ko Imana yaraguhubuye muri icyo gihugu ukahamagara umuntu nkanjye sinzareka kuvuga ngo kireka nimba n'abandi bose biri kubahamagara nk'uko wampamagaye ariko nibuzi ko uko wampamagaye twaba bitandukanye no kuhura n'abandi bantu ku ma YouTube no hirya no hino iryo jwi utariha agaciro ry'utariha agaciro ngo rikomereze uwo ryubakireho uribyaze umusaruro uti ujya gutegereza undi bimenyetso hirya no hino hakuzi ko ibimenyetso nabyo bitari byiza buri uzi ko Imana yereka umuntu ikimenyetso umwemera gato aribo yereka ibimenyetso kenshi cyangwa bapingaye ubundi wowe kwitinza amakorosi ikimenyetso nasabye n'abantu n'abanyamakuru n'abanyamakuru arakeze twarabiganiriyeho ikintu gihari ni uko mbona aya mafaranga aturutse mu biganza byawe ubundi byarangiza ibindi byose bigomba kwikora nkaza muri Kenya
nta bintu byinshi by'Imana avuze bigasorana nawe bikarangira nubwo ntazi rurimi rwaho ariko nzi ko Imana igomba kubinyigisha nuko kandi ntagiye umuntu yazamara kinini cyane atahise yigira hanze kuko urabizi ko abantu bonda bafite bagomba kutuma njya hanze asene turavugana nimero yandika hano uze kubwira umuntu w'umunyarwanda uri kuza mu Rwanda ufite imbaraga z'u Rwanda uze umuhamagare mumaze kwambuka umupaka ubere ikize hanyumvirana ufata nimero yandike uwishyira hano uraza gutira umuntu telefone ayikwandikiremo ufite simukadi yo mu Rwanda aguhamagara ibintu byose ariko imyaka ufite kwemera kuba wamera gutyo reka shere nyine ejo narakubajije ukuntu nyine waba warabaganirije urangije rero ntiwambwira ukuntu mwabiganiriyeho neza ntiwansobanurira nyine bimeze gute nshaka kumbwira nyine numve kuri na sharp wabibabwiye muri sharp neza bakabyumva hari igihe neza ko babwiye ko ndi gushaka kuza kugira ngo tubane cyaza kuri ubwo bukwe bakibwira nda ko nshobora kuba mfite amafaranga nzaba nje nk'umuntu nyine wabiteguye kandi ugomba kubaganiriza byose ubuzima nyine sinzi uko waba warabibabwiye no kugira ngo bagusubize no kugira ngo bakubwire ibyo bakubwira impamvu ntabwo numvise nsubiza kandi ejo ndabikubajije ariko sinaga ariwe twahuye mbere haje hari undi yabwiye ngo abe ari we uza duhure kwere cyabwiye wundi ngo we ntago yarahari ukurumva yaje nka saa 3 turahura nubundi ndazanza hano kuri Ruyenzi hari nzu yari ihari nagombaga kuba ndimo ariko yarayize iyo nzu yari yande yari inzu yange ngomba kuzabamo noneho tugapanga bya ikodesheje yego tugapanga bya bintu by'ubukwe noneho ngiyewe nkazajya mu rugo kubivuga ari ibintu byageze ku murongo yego urumva nibyo narinjemo ngo tubitunganye birangire uwo muntu David yari yakoresha inyabugogo ngo aze kugufata cyaze kukwakira ni muntu ki ngo ni umuntu basengana simbizi ngo nawe yitwa Dawudi nuko yambwiye yego hanyuma David bakubwira ko yari ari he nk'umukunzi we wari uje ikigali yewe ntago yigeze ambwira aho yari ari mbese yaraje kwakunduza yego ndamusuhuza agusanga hano kuri Yenze oya twaranazanye yagusanze Nyabugogo yego turazana ndaza tugeze hariya donc wewe wageze Kigali wasanga umushuti we muramutegereza yego araza arabasanga muhita mufatana na bisi muza hano kuri Yenze yego tumaze kuza ndaza hani hariya hani hariya hepfo ndaza tukigera mu nzu urumva twageze mu nzu ambaza nk'utuntu dukeye none arambwira ati noneho nka sheri wanjye nibyo wanzaniye yego urumva nk'umuntu twari twaracatinze ibintu bingana kuriya nago naziyaho yego nagiye muri mari njya muri varisi kubera ko ibintu tuba twabibitse bitandukanye yego ibyo nazanye byose mbivanamo byose mbishyira no mu kindi gikapu kindi cyari kirimo ibintu mbivanamo mbisuka hasi kiramo bya bindi namuzaniye waramuzaniye waramuzaniye nabyo nukubivuga ngo ya tu nushaka kutubwira kamwe konyine tuba dufite amatsiko rega hari harimo ibintu byinshi ni byinshi wenda reka mvuge wenda hari harimo ishati ishati ubwo harimo ibintu bye bitandukanye nka gift mu mukunzi yego biratandukanye birangiye urumva ngiye naje mfite yego ntago naje nzanye amafaranga menshi akabije ariko nare nayazanye urumva naje mfite amadolari 500 ari menshi amafaranga menshi cyane noneho urumva ko nta mafaranga nari mfite avunje noneho njyewe urumva ntago nakwishisha cyangwa nyishisha nafashemo amadolari 300 noneho wowe aya mafaranga genda uyamvunjishirize urumva sinzi naho bavunjishirize we yarahaze yego ubwo yahise anagenda ako kanya ayajyanye n'ibyo bintu bye yego abirangiye umunsi wa mbere kuri ku 10 ndumva na matera nari nazanye ntago yari yaje byabaye ngombwa ko nirirwa mu rugo munsi kuko njye nari nabyimbye n'ibirenge yego kwera urugendo rurerure ni mugoroba niba yaragarutse ntago mbyibuka ariko aho yagarukiye we yaraje arambwira ngo tubare amafaranga
ya yandi ora mayo yego none se turabara amafaranga ntari kubona nubwo muri yo nta kintu namusubisha ubwo arataha ese ataha ko kanya kuko yarambwiraga ngo pasitera aramutse mbonye turi kumwe bamagarika mwitorero yego ariko amafaranga yaraye guhaye ntayo yamaye yajeje yarajeje gukora iki se yaraje ngo amafaranga ngo tubara amafaranga urumva kubara amafaranga utareba ni ikibazo ubwo ahise agenda ageze wakuki utamuje se amafaranga ajya kuvungisha hari nge nabuze icyo mvuga numva ndumiwe ubwo ahise ndajya aho ngaho ntago wasobanutse wamuhaye amafaranga ajya kuyavungisha agarutse yagarutse aje gukora iki yagarutse ambwira ngo tubara amafaranga ayahe amafaranga ntayo yahubwo agera hano nambwira ngo fata telefone ngo tubare cye ndatekereza ko banafite nibyo batera abantu none se ubwo urumva nari normal kuba ntaramubajije tese basi amafaranga rero ngo tuyabare ahubwo ngene ramubwiye ni nago turi bubara amafaranga ntarimo kubona yahise ni umurabyo utinda mu nzu we yahise asohoka aragenda ageza habarangije ati rero sheri amafaranga nayabonye nayaguzemo inkweto nayaguzemo imyenda nayaguzemo na gas ya kwaduteranyije bombe ejana na 40 rero ndagira ngubwire yuko wabonye ko ipantaro je nayo nambaye niyo musore ngarutse nambaye gukoreba aya nambaye na gapira je wanzaniye nokuri nta myenda nari mfite imbere n'inyuma nta myenda nari mfite nari mfite ikimwaro cy'imyenda n'inkweto kubonye uko kiganiro ngo ibiganiro hagaragaraho inkweto ebyiri zatemba iz'umuhondo n'iz'umukara nazambiraga kubwo nta zindi mfite mbo ni ukuvuga ngo rero umve yuko ibintu byose nakoze nayabonye amafaranga ndavuga ati igihe sitani yasuzuguriye ko ntambara ndagenda ndahaha ngurutuko imigura ibiri y'inkweto nabona zifatiye ku kiranguzo imwe yari ku kiranguzo imboni igura 40 ku kiranguzo bayiguhera 30 bayiguhera 25 ubwo ngura imigura ibiri y'inkweto kuri 25 warumva ndangije ngura n'udupantaro ndangije nguramo na gaze ariko ngiye no kugura gaze nyine icupa ndarifite ngura na gaze uvango ntiriwe mbitondura rero byose ngo yo nakoresheje ndikumva mu mafaranga yasigaye nagenekereje ni 100,000 ejado niyo amafaranga numva yasigaye mwaho ngo gutyo nimba wumva yuko ugomba kumbera umugore buryo bwiza iyo umugabo abita umugore mwiza ntago yifuza kwambara umugabo atambaye nari maze igihe mfite ubukene shere bwo bw'imyenda imyenda yuzu kumukanisa ngayitwaye none nishyuye inzu nkanishyura ngabire kanigurira n'imyambaro nkagura inkweto n'imyambaro ndumva mu mafaranga yasigaye atarenze 100,000 rero nuko mbyumva sinzi nimba bikurakaje kuba naguze imyenda simbizo kuri bufate ariko nuko buraza kumbwira ayo mafaranga niyo ndi guteranya nkumva hasigaye 100,000 kandi nabwo urumva ntakuntu ntageze ntakuntu numva sinaguze imyenda ntago naguze ipantaro irengeje 10,000 ngura umupira wangahe ya abona ngiye mbirenze naguze nyine nk'umuntu udafite amafaranga urumva ipantaro y'10,000 nuko
ugaba faranga yande numva ugomba gukora tuzakoraho na amafaranga gitenge cyanyenyere uzakura umaze kuvunjisha maze guha nayo ngayo nungenero zangenera umbwira ati nawe uzaryaya ariko shere nyuma yo kwiyambika ayo mafaranga asigaye umbwira uko byumva nta bindi kandi urumva nabwo nta kuntu ntagerageje nta kuntu nagerageje nimbasubwo nimba ubitakunejeje ko nambaye unagoza utwambura mwagenda uvuga ati umugabo wanjye ni mwiza arambara akaberwa nta myenda narifite sinzi ukuri bumbwe ngo ntago burya ngo ubwiza ngo bw'umugabo ngo niba ngo bugaragara yambaye ngo rero ngo nka sheri ngo ntago nabaho ngo ntago wajye ugenda wambaye ngo nge ntambaye yego umva ibintu birancanze bo ubwo urumva ya amadolari 200 nasigaranye byarancanze njya kuyavunjisha nabwo ndanamuhamagara kuri 11 yari yakuyeho telefoni WhatsApp muhamaga ngeze nyabugogo muhamagara kuri telefoni isanzwe ubwo birakunda yaratarambaroka arambira ati ndi nyabugogo ngwino nkwereka aho uvunjishiriza yo yasigaye Kwarajyanye hariya mu nkunda amahoro ndayavunjisha nayo nabwo amvunjisha kuri make bama amafaranga 200,000 ya amafaranga narayafashe nyakira mu gikapu ndatahana ya matera yanjye kuko nari nayibonye yari ihari yego umugabo ugurumva ahise akuraho telefone haciye nk'iminsi nk'itatu nkine mfata telefone ntira umuntu maze kutira telefone aranyitaba arambwira ngo njyewe baramfunze mfungiye icyangugu ngo $50,000 hanyuma mbashe kuva muri gereza ndamubwira nti rero nka sheri wawe ndashaka ko nza nkareba aho bagufungiye nkanagufunguza yahise ambwira ngo uri umugore w'igicucu umugore w'ikigoryi umugore udakunda umugabo akaba afunze urumva nayo amafaranga ntawe yamaye ndavuga nti umuntu pe urumva nibwo natangiye kugarura ubwenge mbona natangiye noneho kwitekerezaho haca n'indi minsi ndongera ndamuhamagara arangije arambwira ngo singa ushaka muri Ruyenze genda ujye iwanyu nzaza kugusabira iwanyu hanyuma nzane n'ababyeyi banjye iwanyu ndamubwira nti rero ntago bishoboka ntago uzaza gusaba ahantu utigeze ugera kandi sinari najya ni iwanyu ngo banambone ntago byashoboka sinzahaba nibyo nyine byahise birangira bibaho urabona mu kuva mu kwa munani kugeza ubu ndumva naracishijeho ikiganiro haciye nk'ibyumweru nka bibiri cyangwa bitatu nibwo nahuye nabo ba Pasi ariko Pasi we nari namubonye mbere mbese nk'amazana ko Pasi ntabwo uri umunyamakuru we mbese ntahite abinyemera ariko naramubonaga kuko atuye inaha ku Ruyenzi naramubonaga nakoraga aho hirya ku Kiyede yego birangiye umugabo mpita njya kubareba ubwo nibwo yanabonetse kaba muri Ruyenzi bihita tujyayo inde Dawudi nawe aba ku Ruyenzi hano nihaba ubwo bahita bavuga ati Dawudi ahari turahazi tujye yakwishyure aguha amafaranga yawe kuko yaravuze ngo njyewe naramubenze ni umukecuru ntago byashoboka ubwo urumva yarabivuze turangije tujyayo aho hariya haba arangije aravuga ngo njyewe amafaranga narayamuhaye ngo ariko ayo nemera n'120 ngo yewe ngo ntago nabona ngaho naba narayamuhereye ndababwira nti njye simbyemera nama amafaranga yanjye abandi ati rero mu buryo bugaragara Dawudi niyishyure Jose amafaranga ye Jose yigendere akomeze ubuzima bwe ati njyewe ntago nzayamuha azajye kundega hashaka njyewe ndi kumwe n'abakomeye kandi amaboko atarishya ntaramukanye urumva no kuri ribu byagezeyo ndategereje ntago ndamenye uko bimeze watanze ikirego yego umugabo bigenda gutyo birangira nawe wundi ya amafaranga atayamaye kwibisha bibiliya bavuga ko ngo barasenga kumbi n'abatubuzi batuburira abantu nuko yangenjeje ku buryo n'ubu buzima ndimo cyangwa uku meze ntago nakagombye kuba
meze gutya kandi naragiye ngiye gupagasiriza umwana wanjye yego ntabyo yabonye yangane yangane kandi ukomere sibyo yangane rwose nk'ibintu bumbwiye se ko biba byaravuzwe njyewe mu bigano nakoze Brezile yanyigumuyeho avuga yuko ngo impamvu yanyigumuyeho ngo ari umuntu ngo wanderanyije nawe ngo aramubwira ngo yaramumagaye ngo ashaka kumusengera ngo amubwire ngo amubwira ko musengera namba ubusa Brezile aza kuneka neza aza gusanga uwo muntu ahubwo ni umuntu wari ufite ishyaka ryo kunsebya abona ko Brezile wo wanzamuye agira ngo njyewe neye kumenyekana kuri YouTube bitewe n'amagambo yarambwiye akiri mu Rwanda atarajya hanze nyina abona ko Brezile wari rwego rwanjye ashaka kunsenya kabiri ntago nize nk'ubwango uzamo amafoto uri muri doshe ntakubwiye ngo ugiye ubaye ugiye uri mu rugo ubaye ugiye koga ushobora kumpa ifoto ntago ariko nabwiye ngo uzayeme wamba ubusa kabiri mba numva ibintu byo gukizwa kwawe ushyiramo no gukabya birenze hagati y'abantu bafiyasanya ntabwo Imana ibonekera muri ako kavuyo kabo cyangwa umunezero wabo kere kubigize rusange ukabikorera abantu benshi nibwo winuka nk'injazwa ariko ndumva aho ngaho ibintu bye birimo amategeko akomeye cyane aho ngo nta cyaha kiba kirimo ugaragaje umukunzi ibintu byawe uzamukorera igihe cyose akabimenyera ntago nzi ko ngo ubukoze icyaha rero niyo mpamvu kenshi ukunda kubona tugiye guhera muri mudi yo kugira ngo tuganire duhuze nkumva utangiye kubyisengera ubwawe ukazana by'ibikabyo bikabije mu bintu bitakwiriye n'ibyo tugenda dupfa buri munsi ntabwo Imana izakubuza kugaragaza amarangamutima y'urukundo uzaha umugabo wawe ntabwo Imana izambuza kugaragaza mudi y'urukundo nzakunda nk'umugore wanjye urabyumva nimba rubivuga ngo gusambana n'icyaha gikorerwa mu mirimo ndani ugiranye icyaha cyo gikorerwa mu mirimo ndani ugiye n'ifoto uzama cyangwa na videwo uzama ugaragaza ko wishimye ugaragaza ko uriwe neza wibihuza rero ubwo mba numva nyine na none ngatuye mu buryo bwa mudandimo ugira ijoro ryiza sawa hanyuma se wenda dusubiye inyuma gatoya mukimara kumenyana umuhamagara gutyo akakubwira yuko yifuza ko wazamumara gahinda ukazamuhoza marira umugore wa mbere yamuteye yigeze akoresha impano ze wenda agaragaza ko ari wowe Imana yamugeneye yaranambwiye ati Imana yarabivuze ati ni wowe ntabwo gira vuba uzurinda amavuta yanjye ariko ibigaragara yabivugaga ku munwa kuko icyo yashakaga nayo mafaranga gishakaga amafaranga na mafaranga ntago rwose nawe ubirebye ntabihari icyo yashakaga na mafaranga ahubwo nuko yasanze wenda mfite dukeya natwe yaratujyanye yego nta kindi aywe gusa ubuzima ndimo buragoye bumva ni bwa buzima ureba warakoze ugasanga ni ikibazo uwakagombye kugufasha akaba ari we ukurira ibyawe aywe akoresheje ijambo ry'Imana yego kandi wamurebye urumva mukurikiraga nk'umukozi w'Imana namukurikiraga nk'umukozi w'Imana ariko ubu ngubu navuga ko ari umukozi wa shitani nimba wemeye yuko nyine byose bimbabazi naye nkaba nkubwiye ko mubabariye nyine si ubukura ibyo ndi kugusaba ujye ubikora ubinkorere nk'uko mbigusabye nanjye icyo wantegetse wenda nyigukorere nicyo kigaragaza ko abantu bari muri modi ya fiyasa yo kumvirana none uzana ibintu by'agakiza ngo ibintu ngo bijya ngo Imana ngo wamanaho umugayo ko tizakubaza ikintu se wakoze kandi uzahora ukora nimba uzi ko uzajya ukora utazagikorera ngo ibihe byose uzareka wikora ariko nimba uzi ko ari njye uzagikorera utari ukunyenyegeza mu bantu bose wigufate nk'inja wigufate nk'umuntu ufite akajagari mu bwonko nta kimana izabiguhora urumva rero nimba umbwiye kubinsabiye imbabazi ngo kora ibyo nakubwiye wumva bikenewe ujye ubinkora nanjye bizanyereka ko turi mu murongo nanjye bizamuza gutaraza ubwonko hirya no hino
nanje nkwitaho nko kuzawa wafaze kimeze cyo kunyitaho kankorera byose kuko umukozi w'Imana nyakuri nagakuru umuntu ku kazi amwizeze ibitangaza bidahari yagombaga kundeka ngakomeza ngacincuro y'umwana wanjye nkuko nari hisanzwe nyica umwana akabaho nanjye nkabaho none se abo bapasi bakujyana kwa Dawida hanatuye mwajyanye n'ubuyobozi hanyuma ahubwo ubuyobozi nagiye yo nyuma nabwo turaburana amvuga ko ngo njyewe nge mpamvu ngo yandetse ndashaje kandi kindi narabenzwe ntago byashoboka yongera mare n'abantu impungenge yongera aravuga ngo impamvu ngo yandetse ngo nuko namubwiraga ngo twishyingire ntago wajya kwishyingira n'umuntu utarigeze akwereka hano aba ngo bishoboke icyo kintu banyarwanda kazi ibyababwira byose arababeshya nta kuri kuri maho ngaho ubundi yumaze gufatwa nk'igisambo ushaka uburyo bwose bwakurenganura ariko iyi gihe kigeze kiba cyageze iki ni igihe cye none se Jose nizere ko byibura wagize amahirwe mugatandukana mutararyamana ngo yaraguteye indinda nda naye hari ariko warongeye kuri kusa guhura bwa mbere guhura Kristo wa uyobora intama we wenda zingana kuri asimbizi kuko aranasengesha ntago byakagombye kubaho ahubwo intama zose yarazoretse nta ntama nzima afite urabeshye ibyo mvuga ni ukuri wenda nzashaka umwanya tuganire hari bivugirwa mu gikari bitakagombye kuvugirwa hano ariko uko byagenda kose umukristo w'ukuri akurikiza ijambo ry'Imana akagendera mu mategeko y'Imana nge nta bukristo namubonyeho kuko ni ibintu nge ntabashije kwakira ni ibintu byancegesha mu buzima bwanjye bwose yego yaya mbuze ikindi kintu nkubaza pe ibintu biteye agahinda nta none se icyo gihe bapasi bajya bamukujyanaho mukavugana yemeye ko byibura ayo mafaranga yatwaye yarabibemereye aha yemera akavuga ko nana yamwihereye mu ntoki atayanye bye akavuga ko ari we wayamuhaye yego ariko kuba nguhaye amafaranga ngo ujye kumvunjishiriza nk'umuntu tugiye kubakana umuryango ntabwo byari kuvuga ko yajyana ukajya kuyahahamo ibyo bintu tutabivuganye wagombaga kuyangarurira yego noneho niba wenda iyo pantaro ntayo ufite nkavuga atakira n'ibihumbi 20 ugenda ugura iyo pantaro ntabwo yagombaga kwihara ibihumbi 375 narabikoreye byaramvunye nkaba nsigaye ndara inyuma y'igipangu cya rubanda ngicyo nshaka nuko njyewe haboneka ubutabera bukandenganura akampa amafaranga yanjye naho ubundi gusenga kwe nta bon birumvikana ubwo bagiye mu buyobozi bazabikemura kandi bazabikemura neza nzabona nyine wampaye izo nshaka umunyarwanda yavuze ngo gasezeke ngo ku mutima gasezekara ku munwa nzabona wampaye ifoto wirekuye nyine numva nkeneye uzetse uzumva naserebuye nzakugurira shokora tuzakora umusangiro mu ikoranabuhanga ndi ku meza ishimane ibyiza wankureye no kunyumva kakantu maye ni keza nyine nawe ujye ugakurikiza nyine kambwire nawe kakubwire nyine nta kibazo ahubwo icyo nagiye kukwibariza uwo amafaranga aramutse ayabonye akayabona akayakuzanira ukwari akakubwira ati dukomeze umushinga hari icyo byaba bitwaye
Je ntago bishoboka. Nyamara byashoboka. Ntago bishoboka byararangiye kuko iyo umuntu akweretse ingeso mbere. Ntabwo ntago nari kuva ahubwo rusi we. Ahantu uri Imana izaguha umugisha. Kuko hari nabandi benshi bampamagaye. Ntagari nge ngenyine yahemukiye hari nabandi yatuburiye bari hanze ubwo bari banambiye ngo ninkore ikiganiro kuri zaburi nshya ngo mbababarire mbahe namba zanyu mbabashe kuvugira hano nabo babimenye yego n'abanyarwanda babimenye kari umukristo w'igisambo yego hanyuma ndagira ngo wenda nkubaze ibibazo runaka wenda abantu bose badukurikiye bashobora kuba bakwibaza ufata gahunda yo kuba babana na Dawidi wenda ubu ngubu nuko habaye ibibazo iyo ibyo bibazo byose bitabaho mukabana neza by'ukuri ntabwo ari kumva yuko wabohe mu Kerusi nabyo ntabwo wabitekerejeho nabyo navuga ko reka mbabwire yego ibi bintu wagira ngo harimo n'uburozi kuko icyo kintu ntago nagitekerejeho nk'umuntu gusa imana yonyine niyizi ibi bintu yego kuko nakwitegereje mbona umuntu ukunda ubunyamwangamugayo ariko ndavuga nise kuki yemeye ko agiye kubana na Dawidi kandi bizineza yewe nababwiye kugira ngo ibi bintu bibashe gusohora kuri Dawidi byagombaga kuncamo kandi bikemera kuko nta mukristo ubundi umukristo wese ahari agomba guhura n'ikigeragezo kandi akazakivamo neza byagombaga kuba ariko ku rundi ruhande ntabwo ntekereza ko icyari ikigeragezo wahuye nacyo ahubwo ni wowe warangaye gusa wenda naba nararangaye harimo akantu ko kuranga ukuntu umuntu akubeshya kuva ku munota mbere kugeza ku wanyuma bikageza ubwo wemera ariko na mama wawe muri Kenya nawe ndamugaye kuko nawe nk'umuntu mukuru yawe yarakize mu gaciro ni wa mwana navuga nti buriya ni wa mwana navuga nti ntago numvisha amabwire y'ababyeyi niko nabivuga ntago mama namugaya gusa nawe yarakoze ariko ibi bintu byagombaga gusohora kugira ngo bigaragare muri aba bantu basenga bitwaje ijambo ry'Imana nubundi naho nari kujya iwacu ntago Dawidi yari kubicika nubundi byari kubaho ubu niko byagenze ntago ibi bibaye bintunguye ni ibintu nabonye n'amaso yanjye ndyame yego hanyuma icyo ni ikibazo wenda abantu badukurikiye wenda bibazage icya kabiri ese ubu ngubu tuvugana wenda niba warashyize ubwenge kugira ukabitekerezaho neza wibaza ko bishoboka yuko umuntu yajya mu murenge agasezerana ariko mwirangamimera agakomeza ari ingaragu oya ubwo ni bwa bushura nyine baba barimo gukoresha bakwemeza ko ikintu gihari kandi kidahari ubwo nimo ndavuga nk'ubu ngubu ngiyewe naza nkakwemeza ko ndi umusore no mwirangamimera ukabyemera ubu ngubu aho ugeze rwose ni kanakubwira no kuri kamera yabivuze yego haraho nabanye bivuga rwose ni kakubwira kakwereka ko nta kibazo n'usubije amaso inyuma ubona ari iki cyatumye ubyemera dukwemeye ibyo kuvuga ngo ni urukundo nsubije amaso inyuma navuga se reka mbabwire navuga nti uko njyewe mbyumva hari igihe umuntu akubwira ikintu kandi koko ukabona ko ku munwa kiriho kandi nta gihari yego nje niko mbibona yego akubwira ikintu ku munwa kandi muri we nta kimurimo ari bwa buhemu nyine ashaka guhemukira umuntu ngewe cyo wenda ndimo ndashaka kukubaza ese ubona hari izindi mbaraga yabarakoresheje kuko ntawe ntekereza ko umuntu muzima udafite ikibazo wamwemeza ko wamwemeza yuko waba warakoze ubukwe nawe warabwibone ni nk'aho wabutashye kuko ubukwe bwa David ni nk'aho wabutashye kuko wabubonye kuri kamera nagiye kukubaza nti ubona ari iki cyakwemeje ibyo yakubwiye yuko ari ukuri kandi waribonere yariteye gushaka nabwo navuga ngo hari izindi mbaraga zikoreshwa zihishe inyuma y'ibingibi kuko ndumva buriyo dusenga tuba dufite amakuru ni ifoto yanjye yajyanye ahantu yego ntabwo twabyemeza guriko gutyo gusa ko ari uko byagenda kose Yesu azi byose ariko icyo nanamusaba ace bugufiya
asabe imbabazi abantu yagiye ahemukira ababeshye muri ubwo buryo nge nago mbizi niba yari budutunge turi abagore batanu yego nuko ibintu bimeze uti ni foto yajyanye ahantu kuko wenda nge nkize mu gakero cyane mu ndatekereza hari cyabanje gukorwa nuko wenda hari byo nzavugira inyuma ya kamera birahari we azi yego wenda abantu badukurikira kugenda bumva ndimo nagenda ngerageza wenda kubabariza hanyuma turimo turanagana wenda no ku musozo uyu munsi wa none ibyo byose byabayeho avuga ko aragakecuru mutabana ubundi akavuga ko ayo mafaranga ari impano wari wamuhaye ariko icyo giye mubonana bwa mbere bapasi bakweretse aho aba uri mu mwanya unagwa amafaranga yawe nawe aka akiyagararaho avuga yuko yemera ko wenda mwaba mwarakundanye nabyo ntago ubona nyina byigurutse ariko nge bimenyetso byose ndabifite kuri telefone biriho muri telefone yawe birimo bimwe nta kintu na kimwe kidahari ahubwo ni ukuzaza wenda ari kare byose bikazajya aho birahari yego nayo mafaranga nyafite ibimenyetso nivuga ngo n'amajwi yajyaga koherereza kuko yakoreshaga amajwi byose yagiye biguha yego birahari none se Jose ko kuvuga ari ugutaruka mfite ikindi kintu nkugaya nshaka kukubaza wigeze ufata ibihe byo gusenga ubaza Imana mbere yuko ufata urugendo uzina gusenga Imana igwa makuru nubundi narasengaga ndi numu shyiraho microphone nubundi narasengaga ndi numunyamwuka yego ibyo rero buriya iyo shitani yagusabye biremera yego biremera yego ati iyo satani yagusabye biremera aha kandi ntago wabicika oya yego hanyuma uyu munsi wa none dusoza niki wabwira abanyarwanda badukurikiye nge icyo nabwira abanyarwanda bareke kwihutira kumva ko umuntu abakunze babe maso bagende bukeya kuko muri iyi minsi ikintu gihari ni ubutubuzi icya kabiri niki wabwira abantu bizera icyo umuhanuzi avuze icyo ari cyo cyose icyo nabwira abakristo bumva iby'abahanuzi bahanura harimo abahanura bakoreshejwe n'Imana harimo n'abahanura bakoresheje ziriya mbaraga ngo nizabarange yego rero bashishoze kuko imbaraga zose zirimo gukora ntago ari iz'Imana yego hanyuma abakobwa bageze mu gihe cyo gushyingirwa nkawe wababwira iki icyo nabwira abakobwa bageze muri iki gihe cyange ngezemo babe maso bitonde bareke guhita bahubuka yego rwose nicyo mbasabye babe maso naho yakubwira ko afite ibya mirenge naho yakubwira ko afite ibizagutunga kugeza gupfa kwawe yego babe maso muri iyi minsi urukundo ruhari n'urw'ubujura urukundo ruhari n'urwo kwibibisha bibiliya urukundo ruhari n'urwo ngurwo nta rukundo ruzima rukibaho oya urukundo ruzima rwo rubaho Ntago bose mbasize mu gatebo kamwe kuko hari n'ibihumbi birindwi bitarapfukamira bayari yego urakoze ariko umuntu yabaye umwe atukisha n'abandi yego niki wasaba Dawidi nge icyo nasaba Dawidi kugira ngo umutima wawe ubohoke unamubabarire ibintu byose bigenda icyo namusaba nk'umuntu yahemukiye abizi neza ko ibyo ampamagariye bidahari kandi ashaka kundya ibyanjye icyo namubwira icyo namubwira ndi hano imbere ya kamera yisuzuma arebe nk'umugabo wankuye ku kazi nkaba ndimo kwangara gutya ntakagombye kuba ameze gutya yego yisuzume yego yisuzume yongera asubire ku gikarabiro yego ndi bushya yego niba bazamwibika karindwi muri Yorodani kugira ngo imikoshi yose imuveho ndumva ari cyo gikuru niki wabo yego niki wabwira Rusi warugiye kubera mukeba Rusi
nakomere kandi ashikame iki nicyo gihe cyo kugira ngo ibintu byose bisobanuke byari bitarasobanuka abantu bari mu rujijo ndatekereza ko ubu iyi saha ya nonaha bagiye kumenya umukozi w'Imana Dawudi uwo ari we hanyuma uyu munsi wa none iyo usubije amaso inyuma mu mezi atageze muri atandatu umaze umenyanye na Dawidi ubuzima bwawe bwose bukaba bise ubwihindukiza niriye kosa wishinje uvuga uti aya makosa ni nge wayakoze rwose ndayishinje ikosa nakoze ntago narebye kure kandi Imana yari yabinyeretse ariko ntago ubwo nabyitaye uko numvaga ko ari ubukwe ngiye gukora ubwo hari n'ukuntu Imana igucishiriza amakantu we ntubashe kureba kure cyangwa ngo uyibaze numvaga karu ntago wigeze ushishoze ntago nashishoje washishoje ntiwabajije Imana ntiwagishije inama mbese ntabwo warebye kure reka rero tukubohoreho gakeya hanyuma uraduha nimero yawe hanyuma dusenge nimero yanjye kuko nubundi WhatsApp ntago ibasha gukora kuko nabo hariya twakoranye ikiganiro nago abantu bamamagaye byaranze wenda natanga nimero ubundi gukoresha yego yego nimero yanjye ni 07 9 29 83 15 Urakoze cyane hanyuma abakunzi bazabonye rero ndagira ngo dusubikire anga ariko mbere ko dusoza nyaboneka reka nongere nsubiremo ano magambo iyo umuntu avuga ngo nidukizwe twakira agakiza tube mu buzima bwo kugendana n'Imana no kwimikira Kristo nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwacu burya biba bifite icyo bivuze Kristo niwe nzira ukuri akaba n'ubugingo yaravuze ngo nta ujya kwa data ntamujyanye no vuga ngo iyo wimitse Kristo mwe n'ukize ubugingo bwawe Imana iba muri wowe icyakabirije muri nyamara vuga ngo umwuka wera twamuhawe nk'umufasha umwuka wera akora ibintu bikomeye cyane biruta cyane n'ibyo twe dutekereza cyangwa twibwira iyo tumwemereye ko aba mu buzima bwacu ibintu byose bigenda bigendera mu bushake bw'Imana inshuro nyinshi hari ibintu bitubaho kuko tutari mu Mana neza reka mbivuge gutya hari ibintu bitubaho rimwe na rimwe tukavuga ngo Imana yabyemeye ubundi tukavuga ngo ni ko Imana yabishatse ariko ibyinshi bijya bitubaho kuko tutemereye ko umwuka wera atuyobora uyu mubyeyi cyangwa se uyu mukobwa turimo tuganira ngira ngo mwabyumvishije ariko ndahamya ntashidikanya ko abenshi muri mwebwe mubona yuko amakosa menshi araye amakosa menshi naye kuko harimo bintu bimwe na bimwe byamubayeho ariko habayeho kudashishoza kutareba kure kutagisha Imana inama ngo habeho gusenga bityo Imana imuyishurire umuntu umubwira ko amukunda cyangwa se yifuza yuko bazabana rero ndagira ngo mbwire abadukurikiye mu byukuri mugerageze wowe wa mukobwa we udukurikiye uyu munsi wa none uratekereza yuko uzuba ku rugo rukaba rwiza uratekereza yuko Imana izakugirira neza uteza ko wifuza kuzashaka umugabo umeze gutya na gutya na gutya na gutya yewe hari n'amasezerano y'Imana ufite ariko ibyo byose bisohora bigendanye n'uburyo wahisemo gutwara ubuzima bwawe uko byagenda kose hakwiriye kubaho gushishoza hakwiriye kubaho kugisha inama hakwiriye kubaho gusenga Imana ukamenya ubushake bw'Imana ahantu buri ntihabeho gubuka ahubwo ugakora ikintu uhamanya n'Imana ndetse no mu bwenge bwawe ibyo ukoze ukabikora udahubutse birashoboka cyane yuko umuntu ashobora kuba kuze wa mugobwa uri mu myaka ikuze ndavuga ati ngize amahirwe n'ikimuga cya n'umuntu umugaye namwemera n'udafite ishisho namwemera n'ukuze n'ugize gutya namwemera ariko Imana ikansoza amasezerano ntabwo ari byo ahubwo gira gushishoza Imana ntishobora kuguhereza fatwa Imana ntishobora kuguhereza iguhima ahubwo Imana iguha ibikunezeza umutima kandi ikaguha ibintu bitazatuma wicuza bivuze ngo rero mube maso nyaboneka wa mukobwa we ndo nyenda kwingingira Imana ngo ube maso witonde iby'imisi ntago byoroshye mu ntama zigarema amasega ukuriye kuba maso guhera kuwitwa mu apotre kugeza ku mukristo hasi harimo abitwa ko ari abakozi b'Imana hakabamo n'abakozi b'Imana bukuri harimo abakozi b'Imana nabitirirwa ko ari abakozi b'Imana rero mube maso mushishoze
ahari ikigano nk'iki ngiki wa mugani wa Jose kiba kibaye kugira ngo byibura wowe utazagwa mu ruzi urwitikizwa utazagwa mu mutego w'abitwa ko ari abakozi b'Imana nyamara atari abakozi b'Imana ngira ngo ikigano cyambe twakoze mwumvishije ibyabaye ku mudamu wa Dawidi avuga uburyo bakimara kuba na mbere yuko bakurugo yakomeje kugaragaza ko akunda amafaranga cyane bageze no mu rugo ibyabaye byose mwarabibonye n'uburyo yamwise umukecuru no mu biganiro mwagiye mubibona uburyo Dawidi yagiye abivuga kuri inshuro n'uyu mukobwa bari bagiye kubana nawe still ibyabaye kuri Rusi nibyo bibaye no kuri amafaranga mwabyumvishije no kuvuga ko ari umukecuru atamwemera n'ibiki n'ibiki ibyo byose mwabyumvishije rero ntabwo ibigano nk'ibi to tubikoze kugira ngo dutakaze umwanya ahubwo to tubikoze kugira ngo nyaboneka wowe udukurikiye ube maso ushishoze hatazagira ikintu kikubaho ngo uvuge ko utabimenye uyu munsi Joseline bimubayeho ibyabaye kuri Ruth nawe ushobora kukubaho utabaye maso ngo ushishoze usenge Imana witonze hanyuma Imana iguhereze ibigukwiriye reka ngushimire cyane rero udukurikiye nyaboneka nongera gusubiramo ngo mube maso mwabyumvishe yuko ari nabandi bakobwa bamwe na bamwe yagiye atereta ariko tube maso kuba umuntu yitwa umuhanuzi kuba umuntu ari umupasteri kuba umuntu ari profete cyangwa apotre kuba umuntu ari umukozi w'Imana cyangwa ari iki ntago ibyo bintu ukwiriye kubyizereramo ngo umve ko ibyo akubwiye byose ari ukuri ahubwo ukwiriye gushishoza nongere nkwibutse ko mu ntama ubu hasigaye harimo amasega kandi amasega aryana Yesu abaha umugisha mwinshi ndakomeza kwihanganisha umuntu wari wese wagezweho n'ibibi yarize abakozi b'Imana ariko kandi bibi somo rikomeye cyane wowe bitabayeho ibyo Jose tuganije bikubera isomo rikomeye cyane kunyuta za mu mutego wowe byabayeho wihangane kandi ukomere niba ari ningaruka zakugezeho wihangane kandi ukomere ndagushimiye cyane Yesu agumugisha mwisha.